bonita garu ke chikari Yihanganishe kuri Uzasabira imbabazi ubona yamukiye Nkwihanganishe Uzagaruka kandi nintagarukayo humura n'ukuri humura muzaberekeze mwese ndaribwa cyane yego ngura imiti yohanze ihenze ngura mu maforomasi imiti iramenda kandi bose banjye muri he harimo n'uwo mama wo hanze mama bebe imana ibe umugisha ndarembye cyane rero nabwiraga abafana banjye ukomerewe imana nimfashe ikankiza nzakora ikiganiro kirambuye niho amaho gutaha kandi ndabwo nta kibazo mfitanye n'imana nta n'uwo dufitanye ikibazo kuko mfite uburibwe bwinshi ndokerwa mu bitugu no mu mutwe uboneza igitambaro none ubundi gutega igitambaro kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga ntabwo byankundiraga ndarembye cyane abantu bampamagaye bamfashije bansengeye imana ibahe umugisha agera hano baganga b'ikiba ati kubera ko mfite uburibwe bwinshi cyane ariko ino video ni scam bya danje gutadora imbogo umurwayi wisiga makeup na wenyine nta murwayi ushobora kuza kuba yarwaye ngo ajye kwisiga ibintu by'ama makeup hanyuma ugende ujye kwinihisha winihishe kugeza no kwirwa rwego uza kuza kubwira abantu ngo nshobora kutazi Kigali kubera ko mfite uburibwe burenze ngiye kugira gute nshobora no kuzanapfa wenda ni namuka wenda narapfuye uwiteka mpamagaye itsoke wenda nibyo wifuza imana ibigwezeye ntabwo yangirira impuhwe abantu bingegera abantu b'ibisambo noneho baza kuza kwihisha mu bantu papa bagakora ngo n'amagurupe ya whatsapp yo kuza gukora fundraising ngo baze kuza kubafasha na mu gitondo amaze kumpamagara ari kumbwira ngo ndi rusizi ngo dore imbogo ngo ameze nabi ibaze kugira ngo umuntu w'ishumi yawe imani agende akore pranka n'umuntu muzima mu bitaro bagende bamurwarishe bagende bamukunja kunje we umunyamakuru we ku giti cye yapanze na Dr. M kugira baze kuza kugira gute kwiba abanyarwanda ariko nanjye ikintu namuhishe yuko agize gute ko mfite video ya dore imbogo ari muzima mu bitaro ndetse igihe bavuga ngo ntashobora kuvuga igihe bavuga ngo arapfuye ngo ameze nabi iyo video nangize gute nari nyifite wenda muze kumbabarira kubera ko wenda ntayirekuye ariko navuga ati ndamutse nyirekuye kano kanya tutarabona wenda video ya dore imbogo yirwarishije ntabwo byaza kuza kuba ari byiza yabatereka nze ntegereze kwanza wenda byanze bikunze bazakora amakosa hanyuma bamanuke bajye ikibogora nibamara kugera ikibogora bazafata wenda video ya dore imbogo yirwarishe niyo mpamvu ubona imbogo vavajuru umukobwa w'abanyarwanda utakina planka rwose njyana numva hari abamusengiza ngo dore imbogo ngo ntabwo yakina planka ariko ubundi mwabaye mute ku isi yabaye danje abo mwita babi kano kanya nibo bantu beza ijana ku ijana abo mufata nk'abantu beza abo nibo bantu babi ijana ku ijana mugomba kubanza mukagira gute mukabanza mugatinya mwanyise umugome narabyakiriye mwanyise imbwa narabyakiriye nta kintu ngiye babintwaye kubera ko ngiye ibintu nkora ni akazi gafite igihugu akamaro ntabwo ngende gushyigikira ibintu by'ibisambo ahuye ngo na mama wa dore imbogo hanyuma ngo mama dore imbogo nawe ubwe avuga yuko ngo akeneye mu by'ukuri ngo amafaranga menshi cyane yo kuvuza umwana we hanze kandi uyu mwana w'umukobwa agize gute uyu mwana w'umukobwa ni muzima ijana ku ijana ino video mwabonye nize kuza kubakura umutima ndetse ngende nibaza na kano kanya ndakibaza ni igihe kintu dore imbogo yahaye abaganga b'ikibogora ku buryo kano kanya wari buze kuza kubona inkuru zisohoka ku mbuga nkoranyambaga ziva ku muntu ngo Dr. M ngo yasuye ngo umuntu bita ngo Valentina mu bitaro bagahereza abanyamakuru ikaze bakinjira bakajyamo indani hanyuma umurwayi akagenda akirwarisha akirembeshwa akagenda akititiza akigira nk'umuntu mu by'ukuri wapfuye ariko buriya hari ibyo twifuza anytime wenda imana ibona ko tubikwiriye ikahita ibiduhereza ariko ntabwo naza kwiza kwifuriza wibaza yuko ku munsi w'amatora dore imbogo nta muntu umuteruye dore imbogo ari kwigenza yagiye gutora duhanga ngo ibyo izo bimenyetso nabyo turabifite ahangaha n'impamvu mu kiganiro yakoze wumvishe ko yavuze ngo dore ngo narihanganye ngo njya gutora
Nuko risaba buriya mwagomba kuvuga ngo dore imbogo ararwaye itsoke akeneye wenda abantu bagomba kumufasha cyane ko nubundi bana mufashaga ari na muzima ntandi kibazo afite bamusunikiraga ubuceri kweragirana wenda yabaga yakoze akabashimisha rero Dr. M ntago byari ngomba kuri buze kuza gufata ibintu dore imbogo umucengezemo amatwaro kujya kwirembesha cyangwa se mu byukuri umujyane ngo ajye kuza kwirembesha ngo mu bitaro ngo by'ikibogora ntarwo ndamenya kano kanya ngo baganga bashingiye kukibaye umukobwa ibitaro kubera ko ni muzima nta kibazo afite ni muzima baganga b'ikibogora sinzi karokanye ufatanya bikorwa mwamufitanye na ba Dr. M ku buryo mushobora kuza gufata uyu mwana umukobwa nuko mu muziranye ngo ari umustari niba hari mwene wabo wenda wakora wenda wamwemereye ibitaro kujyaze kuza kwiba abantu ariko umukobwa musezire ni muzima nagira gukora plank agiye kwikorera wenda muri toilette nkuko ba geste babikoze dore ngizo video kuno zimeze kumbwira makuru y'ibintu by'ibihuha ngo dore imbogo ntiyakina plank ibaze kugira ngo umuntu yifata kubwira amagambo nkayo Fafa ewana numwe mu bastari bakomeye cyane ubu tuvugana mu masekonda make mufite ibaso byinshi cyane nawe arahari kugira ngo dusubize bamwe ati mukanya ngo aze kuturirimbira usibye yongi ari nindi none afite mujye kumva bwa mbere no kuri Kati Radio Dunda all the fun entertainment and the vibe as we drive you home how you like that Dunda on the 96.7 KT Radio Haru tunyamaswa dutoya tubiri tubahari ya muri parike ya Kagera Dori mbogo, dori mfubu, dori mara Dori mbogo, dori mfubu, dori mara Harijihe tukwa waga, tulikuri na ikondo Tukawo nindeje, ishe guhindi nyamaswa Dori mbogo, dori mfubu, dori mara Ha All right, another 6.7 KT Radio mwambiu vishije Fafa, obusanzwe ari kukunda inyamaswa ndazikunda nkunda kuzireba kuko izi nkazi ndazizi nizitaryana ndazizi okay izitaryana nizi ubwo ngubwo mpa nshobora kuyijya imbere ariko imbogo sinayijya imbere Hanyuma hari abantu benshi cyane bavuze bati ngo ibana ngo Fafa yinjiriye you know like showbiz mu buryo bwa comedy abantu benshi bazi ko ngukina comedy kandi wowe uravuga ko uri umuhanzi abantu bavuga ko uri kwikina comedy wababwira iki mana bavuga ko nazagafata azaga ngo tumuteze iminsi ngo ejo bundi azazima urababwira iki abo bantu Okay, kuzamuka urazamuka igihe cyagera ukagira gute ukazima nabandi bakazamuka ariko Valentina ntago njya ndirimba ibintu ntazi ntabonye. Aha. Eh. Okay, nuko ngo uririmba ibintu byabayo. Okay. Hanyuma Fafa, ubu ngubu umaze kuba umustari cyane wowe no mu muryango wababyakiriye gute bari kukubwira iki wenda nubu ufite abavandimwe bari wasize mu rugo iyo baguhamagaye bakubwira iki bari kumva bari kuvuga hirya no hino iyo bamamagaye nyine barishima mama akambwira ati ndabona baza kukunyereka kuri telefone ati umeze neza kandi mwana wanjye icyo nkwifuriza nuko ntashaka ko hari abantu uzategera amatwi bavuga amagambo agendanye na politiki yo that's good I must say ubu ngubu kuva umaze kumenyekana cyane kuri za YouTube abantu bamaze kumenya isura yawe uri hasi ari abantu bakumenye bahita bavuga uri andi Fafa Okay, na hamagawe numwe mu bapolisi bo mu murenge wa Macuba arambira ati Fafa ndimwe ndakubona natekereza n'ukuntu nakubonaga uri guhinga mu miceri nkumva ndatangaye cyane gusa Imana igira imbaraga Yesu na se nta mikino bagira Yes Ayo baba amare usiye ko wakiye otiatu wigeze kugira otiatu eh arai warayice yo baba na kina gibye twase nibyo mu byo tu kwa medi okay ajima se murugo azanya abaturanyi bawe ari ya nyamashe kibobo babyakiriye bate kubona none wa karere kabo kabonye umustari uri kurengana batino na ba Bruce Melody akareka nyamashe cyase cyane cyane abaturanyi bawe bo babyakiriye gute
abaturanyi barishimye cyane abatica banyigishije mu wa mbere ndetse no mu wa kabiri aba veterineri bahari yabishuti sanje bavarese ndetse n'abatica baho barishimye cyane kandi barifuza ko nagira intambwe ntera ihindura ubuzima bwanje butagenze neza ngo mbashe kurangiza kwiga abandi bana cyo wize mu kitwa ngo iki nibo hibuka neza nigaga kuri primaire y'ahantu bita igacumbi igacumbi kugisesero abahazi batanu bava ukunda abahazi ya Rwanda ariko abazi ukunda cyane nabacyo cyose no kwisi wose kandi be nibo kuri cyane kwisi wose kwisi wose hari umuhanzi nabonye ndi gufana cyane muri imisi bita Harry Cross Eric wakabiri yari kararise karasira ubu yibereye hariya muri Amerika yaragusize DC barambwiye ati yarabyaye yonse kandi agume kumererwa neza anasubireyo na asubireyo na mama wagatatu ninde Bruce Melody Bruce Melody umukundi iki Bruce Melody ndamukunda cyane muri randirimbo ye yitwa ngo ndakwanze urayize se abyo yitwa ndakwanze nanjye nageza nyine kumva yandi benda kwa arya nitwa ndakwanga eh ndakwanga nushake na wangu eh okay ndakwanga ndakwanga nushake na wunyange ndakwanga nushake na wunyange none ho ariho ngiye we nabaga mfite aka radio rwose ndi mu myomba ati narangiza nkagasubiramo nti umbwire n'ukuntu watinyutse Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ye bita